gutega imitego bagusebya. Kuko iyi si turimo ntabwo ishakisha icyiza umuntu akoze, ntabwo iyi si ishakisha ikiza umuntu amaze, ahubwo turi mu isi aho isi yirirwa ihiga ibibi mu byiza dukora. Ukora ibyiza ijoro n'amanywa, ariko isi ntijya yita ku byiza ukora, ntijya yita kuri energy watakaje, ntabwo ijya yita ku muruho uruha, ahubwo ishakisha ikibi mu cyiza wakoze. Hari umukozi w'Imana uheruka kwitahira mu gihugu cy'u Rwanda, mwese muramuzi, nubwo ntakurirwa mvuga izina ryiwe, muramuzi. Yagiye akiri mutoya, ariko yari umugabo ukunzwe mu buryo bukomeye cyane. Byari bigoye kubona igiterane gihuza abantu benshi cyateguwe atatumiwemo. Mu biterane 10 byategurwaga mu Rwanda, nibura 8 muri byo yagombaga kuba birimo azabyigishamo. Yari umugabo watumirwaga n'inzego za guverinoma kubwiriza ubutumwa bwiza, guhindura abantu. Yatanze contribution ikomeye muri sosiyete mu gahe gato Imana yamuhaye ko guhaguruka gukora. Yahinduriye ubuzima benshi mu buryo butunguranye. Yicwa n'impanuka, asize umugore, asize abana batoya. Akiriho, akibwiriza ubutumwa bwiza, akizenguruka hirya no hino, akiri ku masosho media abwira abantu bose birirwaga bapostinga ubutumwa bwiza, amagambo y'ubwenge, amagambo ahumuriza, baseka banezerewe, bamushimira uri umuntu w'umugabo. Ariko bapfuye kumenya ko yapfuye gusa. Abantu batangira guhaguruka, bamwe bavaha abandi bavaha, ati burya ujya mureba burya yari indaya, ujya mureba burya yari umugome, ujya mureba burya yari umubeshyi, ibintu byinshi bitagira uko bingana. Iyi niyo si tubayemo. Ibyiza yakoze nubwo ibyo baba bavuga byaba ari ukuri, ndavuze ngo nubwo byaba ari ukuri, ntabwo byari bikwiriye. Niyo yaba yarabikoze koko ukurikije umumaro yagize, ntabwo abantu bakabaye bicaye barimo bavuga ibibi byiwe guhera ku wa mbere. Abantu b'abagabo kandi bitwa ngo n'abakozi b'Imana, bitwa ngo basutswe amavuta, bitwa ngo n'abagenzi bajya mu ijuru, bakirirwa bicaye, bakirirwa bashakisha amakuru mabi yo kwangiza ubuzima bw'umuntu utakiriho. We ntacyo bitwaye, we yaratambutse. Bakirwa bangiza ubuzima bw'abana bato b'ibitambambuga batazi iyi si, badafite ubwenge, batazi ikintu na kimwe, batazi gutandukanya ikibi n'ikiza. Abantu b'abagabo nabo babyaye, bafite abana, bafite abagore, batazi uko isi izamera, bakirirwa bangiza ubuzima bw'abo bana bato b'impinja, babasebya ijoro n'amanywa. Umugore w'umupfakazi usigaye akiri mutoya akabona abantu bitwa ngo n'abagabo, ngo barakize, ngo bafite amafaranga, ngo n'abakozi b'Imana, ngo n'abanyabwenge, baricaye imbere y'amakamera, imbere y'amateleviziyo, baramusebya ijoro n'amanywa, igitondo n'umugoroba. Kuko uriya mukozi w'Imana we watashye, yaratashye, ibyo mvuga byose ntago abyumva, ariko amagambo n'ibyo bikorwa birimo kwica abandi, urubyaro yasize, birimo kwica umugore yasize. Iyo niyo si. Nuba muri iyi si, nukora muri si, reka mbabwire, ibi ngibi njya nkunda kwibwira n'umudamu wanjye, iteka ikintu cyose ukora ujye ugikora kubera Imana, udategereje ibihembo ku mwana w'umuntu. Kuko nutegereza ibihembo ku mwana w'umuntu, ndakubwiza ukuri uzasarira muri iyi si. Ikintu cya mbere ugomba gushyira mu mutwe wawe,
nimba uhagurutse gukorera Imana n'ikindi kintu cyose cyiza ushaka gukora, ntuzagikore kubera umwana w'umuntu ngo agushime. Oya, jya ugikora iteka ryose uzi neza ngo ndimo ndakorera Imana mu ijuru yitura ineza ikitura n'inabi. Haleluya. Kuko iyi Mana dukorera yo yirabireba, izi gutandukanya ibyiza n'ibibi. Haleluya. Abantu nuko nyine nuko bari. Yesu yabanye nabo, yagendanye nabo, abakiriza abarwayi, abazurira abapfuye, ababohorera ababoshywe